Rirampamagara, rimbwira riti: "Humura mwana wanjye, ibyo wasabye uyu munsi urabibona." Ubwo nari ndi mu cyumba ndi gusenga, numvise ijwi rimpamagara, rimbwira riti: "Humura mwana wanjye, iyo wasabye uyu munsi nuko urabibona." Dufite Imana, dufite Imana. Ababikurira n'ukuri nimwihanagure. Dufite Imana, dufite Imana. Mwese abari kurira n'ukuri. Haleluya, haleluya, haleluya! Praise God, praise God! Imana ishimwe, Imana ishimwe. Muri iki gitondo duhaye Imana icyubahiro n'ubundi kandi kuko idukunda. Imana ishimwe cyane kuko yatugize abayo, yemeye ko duhinduka abana bayo. Imana ishimwe cyane. Imana yongereye ikuze mu iki gitondo kandi urongera urabyutse, birakunda. Nyeganyeza no kuguru ni kuzima, n'uku kuboko ni kuzima, intekerezo ni nzima. Ahantu hose wisakasaka Imana yabikoze. Ni ukuri uri muzima, ongera uyihe icyubahiro. Uri muzima ahantu hose rwose, yishimire. Rero kuba uri muzima, Imana igiye gukora ibikomeye, Imana igiye gukora ibikomeye, Imana igiye gukora ibikomeye, kuko Imana yacu ni Imana yo kwizerwa. Imana yacu ni Imana y'inyembabazi, ni inyembaraga, ni Imana ishoboye byose, ni Imana ikunda gushimwa, ni Imana y'icyubahiro. Oh, haleluya, haleluya! Iki gitondo tuguha icyubahiro, Mwami w'abami. Turagushimiye Mwami, turagushimiye Mwami. Akira amashimwe. Nubwo twitotombye, nubwo twijujuse, hari aho twabonye, Mwami Imana, ko ushobora kuba watwirengagije, ariko ntujye utwirengagiza. Uradukunda kuruta ikindi kintu cyose. Mwami, waduhaye umwana wawe mwiza, umwana wawe umwe w'ikinege, umwana wawe umwe adupfira ku musaraba w'isoni. Ibyo warabikoze, Mwami Imana, kandi ntabwo twiye tuza kugisha inama cyangwa tukugira inama, ahubwo ni wowe wabikoze, Mwami Imana, ku ruhande rwawe urabikora. Icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe, Mwami. Tuguha icyubahiro aya masaha, ushyirwe hejuru, utambirwe. Akira amashimwe y'abana bawe, Mwami. Haleluya, haleluya! Zaburi 150 yavuga ngo: "Mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ry'imbaraga zayo, muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishime nk'uko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi, muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe hako n'imbyino, muyishimishe ifite imirya n'imyironge, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga. Ibihumeka byose bishima Uwiteka." Haleluya, haleluya! Mwami, natwe turi bimwe muri ibi byuma bigushima. Twebwe tuvuga amajwi arenga, Mwami, ariko turagushimiye kubw'isanzure ryawe, turagushimiye kubera ahera hawe, turagushimiye kubw'imirimo y'imbaraga wakoze, turagushimiye, Mwami, uko bikwiriye gukomera kwawe. Mwami, ndakwinginze kugira ngo wakire amashimwe y'umugabo, wakire amashimwe y'umugore, wakire amashimwe y'uyu musore ugushima, uyu mukobwa ariho ugushima muri iki gitondo ko umubyukije, uyu nguyu wari kwa muganga wari bazi ko butaracya, uyu waraye, Mwami Imana, bigoye, azi ko igitondo kitarakunda, none bukaba bukeye, nawe arimo aragushima. Mwami we, dore n'uyu warinze nawe arimo aragushima. Dore abantu barazamura amaboko bagushima kubera kugira neza. Haleluya, haleluya! Mwami, icyubahiro bavuga ngo ni icyawe. Inyoni mu biti zirimo zirazamura amajwi yawe n'amababa. Mwami we, ninde usa nawe? Ninde usa nawe? Haleluya, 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 haleluya. Akira amashimwe, Mwami, akira amashimwe ubwabo wamuhaye kubyara ku iseta byari bikomeye. Amashimwe y'abagabo n'abagore warinze impanuka, dore barimo barayazamura. Mwami, dore abanyonzi warabarinze, barimo barazamura icyubahiro cyawe. Abamotari aho bari baravuga ngo ushimwe, Mwami, kuko wabarindiye kuri moto. Yo, dore abatagisimeri, Mwami, barimo baragushima. Abaganga barimo baragushima kubw'akazi bakora. Mwami, abayobozi nabo baragushimira kuko ubaha kuyobora. Bose bazamura icyubahiro cyawe, Jehova, baravuga ngo holy, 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 urera, Mwami. Dore bose baravuga ngo urera, Mwami, buri wese aragushima. Abasirikari dore nabo bazamura icyubahiro. Mwami, turagushimira kubw'igihugu cyacu, Mwami, ko kirinze. Turagushimira, Mwami, ko ari wowe Mwami mwiza kandi ukaba ari wowe ukiyoboye. Dore, Mwami, amashimwe ni menshi arimo arazamuka. Dore umuyaga urimo urava mu byatsi bikizunguza bigushima. Ibiti, Mwami, birimo biragushima. Amajwi arimo aragushima. Holy, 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 urera, Mwami w'abami, urera, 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 urera. Mwami, tanga umugisha kuri buri wese muri iki gitondo. Reka yumve ihumure, Mwami, reka yumve kugirirwa neza nawe. Wongere umurongeshe, Mwami, wongere umusimbutse bikomeye, wongere umurenze imitego, wongere umutsinde imbaraga z'abadayimoni, wongere utsinde buri kimwe cyose. Mwami, reka uyu munsi ube umugisha cyose kigote buri wese. Amahoro yawe atwarire abagabo n'abagore, abasore n'inkumi. Mwami, amahoro yawe atwarire. Mwami Imana, ndagushimiye ko ari wowe Mana byose, ko ari wowe ukora ibikomeye bitarondoreka. Urakoze, Mwami w'abami. Ndagushimiye ko ikiganza cyawe cyiza kigiye gukiza abarwayi, kigiye gutanga umugisha. Mwami, ndagushimiye kuri kugendagenda. Urakoze, Mwami w'abami. Ndagushimiye kutibagirwa waremye. Icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu. Nizeye Imana Theogene, mugoroba bya Yesu, nk'irimo gusuhuza mu gitondo, kwifusha w'Imana. Amen.